wishyuraga miliyoni ebyiri cyo kurya umwe ajyana natwangira ngo tumushyire kureti ngomba kugenda w'ikibazo kwa tukamwingingo niyo mutwashakaga sifine ngo yisobanure umusore basobanuye filime uyu twishyuye twe ya yanga ibyo dusobanuye kandi yaba twishyuye rero yari umu legend yari umuntu ukomeye cyane ni umuntu wavuye mu kino akigashakwamo urumva ko byanze bikunze ariko wowe n'uyu mugabo bita bakunda kwita kwita mujomba ubanye igihe kirekire ubundi wowe kuri wowe bamenya ni muntu kuri wowe Godfather. Bisobanuye byose kuri wowe. Nyine urumva Godfather nyine uvuga ngo niyo mana yo kwisi mfite kuri aka kanya. Niwe papa niwe mama. Nimba umwenda waravuye muri Belgique ukava Qatar umwenda ukaswe rengi kiko cy'indege bakawusoresha aho kagira ku mukobwa kawanda uwo mwenda arambara umubere umwenda batazacira kuri gasutamo uwo mwenda ukagira ku muturage akawanda ubwo ni ibyo ngibyo rero ubwo wa mukobwa azaza mu mwenda wo kuye wo guza amenyesha abandi bafata n'uwo mwambitse I'm going to go to the house. Ubisakira gute gukina muri filime zawe buri munsi kuri umukozi kandi ari we boss wa filime.
Să vă mulțumim cu WhatsApp-ul și eu, cu telefonul.